Nuko dutangiye filime sasa rero, hano barakwereka ahantu marayika aza agahamagara akana kari mu mazi, akana kitwa Nana. Ati: "Nana." Ati: "Karame rwose, nakumvise." Nana arahaguruka akareba wa marayika disi amuhamagaye, ati: "Ngwino nkurike, njya kukwereka hari ahantu shaka ko tujyana." Disi Nana nta no kuzuyaza, ahita akurikira wa marayika mu mazi, akamuza kumubwira ati: "Rwose ndakwinginze, banguka." Umubyeyi wa nyina, nyina wa Nana, asigara ahamagara ati: "Nana, ugiye kutaje ngo ducukure aha n'amabuye tubashe kujya twabasha kuyacukura? Ndakubaza Nana, Nana, ugiye he?" Disi umubyeyi akomeza ahamagara umwana we ati: "Wagarutse? Uwo ninde uguhamagaye ubundi? Reka nze mpangane nawe." Disi umubyeyi hano nawe aza akurikiye Nana, nawe aba agenda rwose yihuta, ubona ko ari umuntu rwose bafitanye gahunda cyangwa se bafitanye rendez-vous. Barakwereka hano hari abagabo babiri rwose bafite rwose umuntu rwose. Disi ukurikira agafilimi, baba bari kuba twagiye kuba rimwe, kabiri, gatatu, duhita tujugunya hirya hano barabara, bagahita bafata rwose umuntu. Barakwereka intoki ziwe, disi uwo muntu bagahita bajugunya rwose iyo ngiyo. Kurikira kandi ukantu kandi ukurikire unarebe. Sasa hano barakwereka ko marayika araza hamwe yarahagaze, agahita hava. Kumbe muri kwa kuva rwose, Nana na mama wiwe bahita bahagera, bagasanga uruhinja disi ruryamye ahantu mu mabuye. Kurikira rero unarebe nyagasani. Bahita baza birukanka ngo babashe kuba bakiza runo ruhinja. Gusa aho uruhinja ruryamye hari ibuye rya zahabu disi, irya buye barimo barashaka mu mazi, baraza bagahita barisanga hano, ibuye ryiza, ibuye rimeze neza, rya buye ry'agaciro disi. Kurikira agafilimi unarebe. Sasa nyagasani hano, ese mama, uriya marayika yarimo arababurira iki? Hano uwo marayika arongera agahita ahagoboka, arongera rwose agahita agaruka, akabwira ka kana ati: "Rwose ndakwinginze, nimutware uwo mwana mukuru aho ngaho, rwose ubuzima bwe mumaze kuba mwaburokora." Ati: "Rwose iryo buye ni iryanyu, rwose Imana iraribahaye." Disi hano umubyeyi araza agaterura rwose umwana gake gake, bagahita basubira inyuma rwose babashe kurokora buriya buzima bw'uriya mwana. Hano rwose barakwerekana na wa mumarayika yari yamaze kumubonekera, ahita akurikira mama wiwe muri kwa kumanza kuhashingura ibirenge. Bamaze kugenda, hano hari umugabo uhita uza ati: "Bagiye bancikiye he?" Agahita abona mu mazi, ati: "Niko mwa bagore mwe, mwakurikira hano muri aya mazi?" Ati: "Nimuhagarare aho ngaho." Disi bano bahita bahagarara, disi akiza. Gusa umubyeyi wa nyina wa Nana aramubwira ati: "Rero twe twirukanke, ndabona uriya mugabo yarakaye, ataza kudukubita." Bajya kwirukanka ariko bikanga. Hano barakwereka disi wa mugabo araza kubabaza ati: "Uwo mwana ahetse iki?" Ati: "Rwose banyakubahwa, nta kintu ahetse, n'umwe nyine ni ikintu cy'umwana." Ati: "Reka mbasake." Ati: "Ko nawe bantwaye umwana, umwana nataye hariya yagiye he?" Hano disi barakwereka umubyeyi aramubwira ati: "Rwose reka ngusake." Akamusaka rwose, ubona ko yitonze, yipoye, yiturije. Ati: "Uriya mwana wase n'icyo ahetse?" Ati: "Buriya si umwana wanjye." Ati: "Rwose wa mugabo we, nawe ugiye kurengera, urabona uriya mwana yaguhisha iki koko? Utabeshye, nta kintu na kimwe afite." Kumbi uriya mugabo aba arimo ashaka rya buye rya zahabu wa mwana bamurambikanye hasi, umuntu wamuteye muri hariya. Rya buye rwose niryo ririmo rirakora ibiki, akazi kose. Hano rwose umugabo aramubwira ati: "Reka turebe ko nta buye ryanjye ririmo yaba yabashe kuntwara." Kurikira agafilimi rero, kurikira kandi unarebe. Nyabuna kanda butira aho ngaho rwose, ume subscribe, unakanda like, unasharinga n'abantu batanu. Hano rwose umugabo araza akarwanira n'akana ibyo yarahetse mu mugongo, ati: "Zana se nyine." Ati: "Ubwo nta buye ryanjye ririmo." Ati: "Wasanga mwarihisemo ahangaha." Kumbi arareba disi, kurikira agafilimi. Muri kwa kureba ibuye ayisangamo. Akimara kurisangamo, marayika nta kindi kintu atakora, ahita afata wa mugabo agahita amwambika amashashi disi, ngo ataza no kumenya ibyabaye. Reba ku disi abamarayika aba akijije disi bano babyeyi, ahita amwambikamo rwose ishashi akoresheje magie z'Imana iba yaramuhaye. No kugaragara byose ataba agaragara disi, abamubona rwose ari bakenya cyane. Hano rwose mu kuba wa mugabo bamwambitse ishashi, ababyeyi bahita birukanka, yikura asanga ababyeyi bagiye na wa mwana bagiye barenga. Ati: "Nimuhagarare aho ngaho hose nyine." Nta kindi kiba, ajya kwirukanka basatira, marayika ahita amuhagarara imbere. Umugabo agahita yirinda umushyitsi, akagira ubwoba bwinshi cyane, agatangira kuvugaguzwa ati nyine kumbe marayika ni umugore. Sasa kurikira akantu karebe, uno mugabo abahishe umugore wiwe disi, none dore umuzimu uramutera hano. Dose nta kindi kintu marayika ahita akora, ahita akuraho maji, agakubita umugabo rwose, agahita amuhindura umuyonga, agahita rwose amuburisha. Kurikira akantu ku kandi. Mu kumara kumuburisha rero, sasa hano na nyina baraza bagahagarara hano. Nana ateruye akana, nyina afite rya buye rya zahabu, agatangira akamubwira ati: "Ariko se uriya muntu ninde washa akaguhamagara? Ese mwari muziranye ubundi, mwana wa?" Ati: "Mbwira neza." Ati: "Fata rino buye wumve." Ati: "Rwose rino buye ndakwinginze, rifate rwose wumve." Hano barakwereka umugabo hano aba ahagaze hano, ahita yumviriza ibyo bari kuganira. Ati: "Bariya ababyeyi bari mu gukora iki mu ishyamba ra? Bariya ababyeyi ndibaza bari mu biki mu ishyamba?" Hano rwose umwana atabwira mama ati: "Reba uriya muntu, mama." Ati: "Fata rino buye," ati, "ataza kuritwaka maze ubundi twirukanyire." Disi umubyeyi adafata akana ke kitwa Nana, Nana nawe aba akikiye akandi, bagahita birukanka, ajya kubageraho bamusize. Ati: "Icyo ni iki mufite?" Ati: "Rwose ntacyo patoro, nta kintu dufite, ndakwinginze, ntacyo dufite, wigira icyo tubaza, aka kana ni akacu." Ati: "Rwose kano kana ni akanjye." Nana rwose mama ahita amubwira ati: "Meza ako kana kanjye mbashe kuba nakoza." Disi umugabo amubwira ati: "Kiri muwe nawe, niba uzi ubuzima bwigize kano kana rwose bikagirira nabi, kano kana rwose ni akacu, ntako twitoraguriye mu ishyamba." Hano ndebere, disi umugabo ati: "Ndakubwira ngo mbwiza ibuye ryari bari kumwe se riri he?" Umwana bakivuga gutyo ahirukanyira, n'umubyeyi nawe aza yirukanka, gusa umugabo asigara aseka ati: "Nta hantu mwacikira mwa badamu mwe, nta hantu wabasha kuwucikira muri kwa kujya kwirukanka no kuri icyo unarebe urumuri rutarumukubita, situzi ngo urumuri rumukubise ruturutse." Kurikira akantu ku kandi, kurikira unareba nyagasani, ese urumuri rumukubise ruturutse hehe? Hano arakomeza akirukanka, akomeza rwose akiruka mu ishyamba, asanga aho b'abagore bari. Kurikira akantu ku kandi nyagasani. Hano araza, ukuboko kwe kuba kwagize gute? Kwavunitse disi. Kurikiye unarebe hano, kurikira agafilimi, turakorera rwose akantu ku kandi. Hano rwose arahaguruka ati: "Ariko si ibi ni ibiki koko nyagasani, ko nari muzima?"